Hari namakuru mfite ko hari umwataka batumije waje. Amakuru rero aravuga ko uyu mwataka waje w'ikipe ya Rayon Sports yuko natabikora nadatsinda umushahara w'umutoza, kuko n'umutoza wamwikuriye iwabo yigeze kumutoza ko amafaranga bajya bayamukata ngayo nguko rero. Iyi ni Rayon Sports iryoshe, Rayon Sports yuzuye. Uwo nta wundi ni Adolf uri mu myitozo aho yarangije egizame yari arimo, akaba rero yagarutse mu myitozo ya Rayon Sports ng'umuzamu wa gatatu. Rero haba mwiza mujya Rayon Sports ubu ngubu nahanenda ko habajyana imyitozo hano yakomeje. Uwo bita Yosef Rabari kukajyana n'ingeragere, uwo bita Ogera Joachim nawe nuko. Reka twihute tugere ku myitozo iri kuba nona. Murabona n'ubundi imyitozo irakomeje ku mashoti akomeye. Uwo bita Boneri we yakaniye nta mupira n'umwe urimo uramunyuraho. Murabona ko bapashije uyu musore Yosef Reba. Reka nze turebe. Rero uko mubibona hano tukaba tugiye kubagezaho video igaragaza abazamu gusabo ubwabo buryo barimo baritoza. Uwo ni Bonner ari kumwe na Simon Tamare. Reka nze turebe ngo biribuze kwa byatanga iki. Ese ninde uzicaza undi dore ko na Adolf nawe yagarutse. Iyo rero ni imyitozo y'abazamu. Uwo nta wundi ni Bonner. Kalisa Rashid ari kumwe na bagenzi be. Dore ngo Kalisa Rashid ari kumwe na bagenzi be uri mu myitozo. Thank you.
rero icyo twari turindiye nicyo dore uwo ninde ni Adolf ugiye mwizamo reka nze turebe ngo nawe ariguze kwigaragaza bingana uti Adolfa Adolfe kabisa agapira muri kubona ari kugenda agakuramo neza cyane mugerageza uwo bita Kalisa Rashid nawe twageze ari mu myitozo imwongerera imbaraga arimo ariruka ubona rero ni Rayon Sport yatangiye kuzura hari namakuru mfite ko hari umwataka batumije waje amakuru rero aravuga ko uyu mwataka waje w'ikipe ya Rayon Sport yuko natabikora nadatsinda umushahara w'umutoza kuko n'umutoza wamwikuriye iwabo yigeze kumutoza ko amafaranga bajya bayamukata ngayo nguko rero iyi ni Rayon Sport iryoshe Rayon Sport yuzuye uwo nta wundi ni Adolfe uri mu myitozo aho yarangije egizame yari arimo akaba rero yagarutse mu myitozo ya Rayon Sport ngumuzamu wa gatatu rero haba mwiza mu gihe Rayon Sport ubu ngubu naho nenda kuhabajyana imyitozo hano yakomeje uwo bita Yosef Rabari rukajyana ingeragere uwo bita Ogera Joachim nawe nuko reka twihute tugere ku myitozo iri kuba nona murabona n'ubundi imyitozo irakomeje ku mashoti akomeye uwo bita Boneri we yakaniye nta mupira n'umwe urimo uramunyuraho murabona ko bapashije uyu musore Yosef Reba marakanze turebe Boneri igitego cyageze mu cyera Iyo ni imyitozo iri kuba ya Rayon Sport ngo reka muyikurikire ni gukomeza kubivangiramo babwira ko habura igihe gitoya cyane ngo habe Rayon Sport Days uyu munsi turi kwa kane kwa ku isabato akaba Rayon Sport Days
umutoza rero akaba arimo arabigisha gutera mu izamu amashoti agize ute amashoti akomeye. Bita Kalisa Rashid babwira ko nawe yaje mu myitozo dore nguriya harahirya hari mu myitozo ya fitness. Kalisa Rashid kabisa nawe birakanze murebe shot. Uyu ufashe kuri baro bakaba mwita Haruna Majaliwa. Adolf kabisa dukurikije uburyo mu myitozo arimo yabazamu arimo aragenda afata agapira birashoboka ko Adolf kabisa mu bizamini yararimo byari bimuhangayikishe birashoboka ko yaba yagarutse mu bihe bye kandi byiza. Ni Adolf ufite imbaraga, Adolf witeguye kuba yakora akazi kose. Rero umutoza yaramufitiye yaramufitiye amatsiko rero Adolf ngo kabisa Adolf akaba ari mu myiteguro dore ngo Adolf ona Adolf abona kubona agapira bagafata neza dore ngo turebe. Adolf ape Yusuf Rabe ubona ko gutera mu izamu ari kure cyangwa se ari imbere y'izamu ni ibintu bari kumutoza bikimugora. Reka turebe ngo biribuze kugenda bice twebwe turahari kugira ngo tube twabagezaho imyitozo yose 5-5. Jira Joachim ute apashe kwa Yusuf Rabe. Yusuf Rabe apashe neza cyane wapi
Yosef. Go. Safrabe kabisa ibintu bitangiye kuza mu murongo. Ubona ko atangiye none kugenda ashira hasi mu gihe ateraga umupira ukamujabuka pera ukaba wajya hejuru. Rero ngo Kalisa Rashid ni urimo urakina kabaro wenyine hari ku ruhande ko rutundu kutumanyere. Ariko Rayon Sport kabisa izaba ikanganye. Nojera jo kimu ya kwica salam akaba ari uri mu izamu akaba winjiyemo akaba ari Simon Itamare.